Bana b'Imana nimwakira ababagana. Dore amasomo bidufashamo ku wa kane tariki 7 Gicurasi 2022. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu mutwa wa 13 murongo wa 13 kugeza kwa 25. Zaburi ni ya 89. Ivanjili yanditswe na Yohani umutwa wa 13 murongo wa 16 kugeza kwa 20. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu yaramaze koza ibirenge by'abigishwa be arababwira ati, ndababwira ukuri koko, nta mugara gusumba shebuja kandi ntumwa ntisumba uwayitumye. Ubwo mumenye ibyo muzahirwa nimubikurikiza. Simvuze mwese, abo natoye ndabazi, ariko ibyanditswe bigomba kuzuzwa. Uwo dusangiye umugati ni wa wanteye umugeri. Mbaburi hakiri kare bitaraba kugira ngo umunsi ibyo byabaye muzemere ko nduriho. Ndababwira ukuri koko, wakiriye uwo ntumye ni njye aba yakiriye, kandi unyakiriye aba yakiriye uwantumye. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, ingingo remezo y'amasomo y'uyu munsi ni ukwakira neza intumwa. Niya mvugo ya Kinyarwanda ikunze gukoreshwa cyane mu misango yo gusaba umugeni, bati amaguru n'ayanjye ariko umunwa si uwanjye. Byumvikane ko ijambo agiye kuvuga ari ryo bamutumye, bityo abari kumwumva barusheho gutuza. Bavandimwe, intumwa ikunze guhura n'ikibazo gikomeye cyo gutumvwa nk'uwayitumye, gusuzugurwa. Nibyo twumvise mu isomo rya mbere ryabaye ku ntumwa Pawulo na Barinaba ngo bari bagiye gusengera i Antiyokiya. Abatware b'isengero nk'ababikuraho bati, niba hari amagambo mufite yashishikaza rubanda ngaho nimuvuge. Ikindi kigaragara ni uko imbaga iri gusakuza, mbese bapinze. Tekereza nawe muvandimwe, niba utajya usakuza mu ngoro y'Imana, niba utajya usakuza mu isengesho, ugasakuriza abandi, ukaderanja abandi, ukarogoya Imana n'abandi, ari mu myitwarire yawe, imyambarire yawe, gukererwa, gusiba, kudategura n'ibindi. Nuko Pawulo arahaguruka, amaze kubacacikesha ikiganza, atangiye kubabwira ko ari mu nkomoko ya Dawudi, Imana yujurije isezerano ryayo ikatwohereza umucunguzi Yesu. Yesu uyu watumwe n'Imana Data ngo aze gucungura isi, nk'uko twabyumvise mu Ivanjili ya none. Buryo usuzugura intumwa abasuzuguye n'uwayitumye. Na Yesu nawe arashaka kutwibutsa isano iri hagati ye na se, ndetse n'isano iri hagati ye n'intumwa ze, ati uwakiriye uwo ntumye ni njye aba yakiriye, kandi unyakiriye aba yakiriye uwantumye. None rero bavandimwe, kwakira dute intumwa Imana idutumaho? Abayobozi ba Kiliziya, abashumba, abashefu bacu, abatuyobora impande zose, abaza batugana, yewe nawe nduza kugusaba, burya nayo ni intumwa Imana ibikoherereje ngo uyifashe. None se ntimwibuka ko Yesu ajya afata ishusho y'abanyantege nke, abaciye bugufi, akaza mu ishusho y'umukene, akaza mu ishusho y'umurwayi, umushonji, umuturanye, cyangwa undi wese ukeneye ubufasha bwacu? Intumwa ntago ari umuyobozi gusa, ahubwo n'abayoborwa, abana, abasaza, abakecuru, abo bose muvandimwe, ubamarira iki iyo baje bakugana? Wibuke Ivanjili ya mugenzi wacu ari we, ni umuntu wese ukeneye ubufasha bwacu, iyo ni intumwa. Umuntu ukeneye kumufasha, iyo ni intumwa y'Imana. Aya masomo ngera dufasha kuzirikana kundiririze parazite cyangwa ibyonyi bitubangamira mu kumva ijambo ry'Imana, za kidobya, urusaku, ubugugu, umwijima n'izindi ngeso ziduturukaho dushaka kwigundira. Mujye muba maso buri gihe, nta kwasamira ibije byose utabanje gushungura. Iyo ugiye kuri YouTube urugero ugiye gushaka ijambo Yesu umushumba mwiza cyangwa Yesu intumwa y'Imana, ugira gutya bakaguha icyo washakaga, ariko munsi bagahita bakubitamo kirangaza na kidobya na kibahima, video irimo ibitera soni cyangwa irangira abantu guhugukira ingeso z'ubusambanyi indirect cyangwa direct. Mbese ugasigara wibaza nk'aho umufilozofe w'umuhakanyi Fred Simondi wagize ati, tute sexe. Ibintu byinshi kuri iyi si bisigaye byibanda ku gitsina, ku mibonano mpuzabitsina, ugasanga hari bamwe babihugiyemo cyangwa ukabirangariramo bikagutwara. Nuko Imana ikabura umwanya wawe, aho kumva no gusoma ijambo ry'Imana, za filime z'urukozasoni akaba arizo zijya ziparika mu mutwe wawe, wajya gusenga isengesho ntirishyike ku Mana kubera ko wari wikubikira za filime z'urukozasoni ho zureba zakuroze. Urwo ni urusaku rwa rundi Pawulo yabanje gucecekesha abona kuvuga Imana. Muvandimwe rero, ya mvugo ya mufilozofe Feuerbach ntikakuzurizweho mu kibi ngo umuntu ahinduka icyo yariye. Ese muvandimwe, wurya iki?
utunzwe n'iki, ureba iki, wumva iki? Na muvandimwe, ureba ibyoni byose bikubuza kwakira neza intumwa z'Imana. Wisuzume no kwakira ubutumwa bw'Imana, kandi ubutumwa bw'Imana bukagufasha kuvugurura no kunoza imyitwarire yawe muri iyi sosiyete yacu ikeneye abahamya mu buzima bufatika bw'ingero nziza. Ngwino Yezu uturi wacu, gumana natwe nyagasani. Padiri Masumbuko Ladislas, murezi mu iseminari ya Mutagatifu Aloyizi, diyoseze ya Cyangugu.